Kera amapfa yarateye, izuba riracana, ibyatsi n'ibiti biruma, biragwengera, ibitungwa bibura icyo birya, ibintu biradogera, abantu bakajya guhaha aho imvura yagwaga. Hakaba ihene ikitwa Ruhaya, ibwira izindi hene zose iti: "Nimuze tujye guhahira muri ririya shyamba rigwamo imvura, turishe ubwatsi. Amapfa nashira tuzagaruka." Ihene zose ziti: "Nuko ejo tuzagenda." Ruhaya iti: "Nyabuna murakomere ku mugambi, ejo muzizindure." Buracya ihene zose zirakorana, ziragenda, ishyamba zirarimena. Bigejeje n'imunsi imvura iragwa, ihene zijya gushaka aho zugama, zibona isenga ari rwo rutare impyisi yabagamo, ariko ihene ntizibimenye. Ruhaya zijya imbere, impyisi zibonye iti: "Murakaza neza mboga zizanye." Ihene zose zirugama ariko zifite ubwoba. Impyisi ibonye Ruhaya yuza irayibaza iti: "Ese Ruhaya, urarya uduki?" Ruhaya iti: "Ndarya utuntu cenge." Impyisi iti: "Mpa nanjye numve." Ruhaya iti: "Ehenga ngo utumirize bakuzanire." Nuko Ruhaya ireba amashashi y'ihene iti: "Abana banjye, mwumve icyo ngiye kubatuma. Ndashaka ko mujya guca umuti wa mperezayo." Ziragenda, zirahera. Haca umwanya munini, Ruhaya ibwira impyisi iti: "Urabizi, natumye abana b'ibizeze, henga nohereza izindi zijye kunzanira utuntu cenge." Ikurebera ihene z'amariza, irazibwira iti: "Nimugende mujye kunzanira umuti wa mperezayo." Ziragenda nazo ziherayo. Impyisi irategereza, ihebye ibwira Ruhaya iti: "Ohereza izindi, za zindi zatinze." Ruhaya yari izi ko impyisi ishaka kurya abana bayo na za nyina, niko kuyibwira iti: "Henga nohereza izari zisigaye, ndore ubanza izagiye mbere imvura yazisha." Ibwira ihene z'amajigija iti: "Nimuze mbatume." Ihene ziza zose, irazibwira iti: "Nimugende namwe munshire umuti wa mperezayo." Ziragenda, zigumayo. Ruhaya imara umwanya iti: "Ewe, ngiye kurora aho imvura igeze maze nzihamagare zize, zatinze." Impyisi iti: "Genda uzihamagare, ariko nuzibura ndakurya nta kabuza." Ruhaya iragenda, yihamagaza ubusa, ibura icyayitaba. Yigira hirya, irahamagara, irakomeza iragenda, aho bigeze irashibura, iriruka. Impyisi ibiyanga mu nda, ihubuka mu isenga, ibona Ruhaya irashubera hakurya. Impyisi ishyira nzira, amaguru yabangira ingata, reka si ukwiruka, iraca ibiti n'amabuye. Ruhaya iza gukebuka inyuma uko yakabikenze, ibona Warupyisi irabutabuta mu nyuma zayo, ikuramo nayo. Impyisi irayibwira iti: "Ntunsiga uranjwa." Biriruka bimara imisozi, iti: "Genda shahu, umpenze ubwenge, ntuzongera kumpenda ubundi. Habe ku manywa nkurye, habe mu gitondo nkurye, turi kumwe na burya bwa ryari." Ruhaya nayo iti: "Tyaza amenyo ngo uzarya Ruhaya." Impyisi irataha, igenda ifite umujinya, irakariye Ruhaya. Uko yibutse ibya Ruhaya igakubita agatoki ku kandi. Itinda mu isenga ryayo, igeze aho iti: "Ngiye kureba Ruhaya." Iza mu gitondo cya kare, igera mu ngo z'abantu igihe agasusuruko kamaze gukwira, maze isanga Ruhaya iziritse ku misoto y'ikigega. Iravuga iti: "Senge wagushyikira, mbega noneho Ruhaya ko nkwifatiye, urankizwa n'iki? Urambeshya iki kandi urabigenza ute?" Ruhaya iti: "Uramaze undya uko ushaka, nta mbabazi ngusaba." Impyisi iti: "Ongera umpende ubwenge nka mbere shahu we." Ruhaya iti: "Noneho wanshyikiriye, sinjya kureba ngo nkubeshye, uranyica nta kabuza, ibyo ndabiruzi. Ariko rero wanyica wagira, ureke tubanze twivuge, niko abashaka kwicana bose babigenza." Impyisi iti: "Ibyo nabyo, ngaho ivuge, nurangiza nkwice." Ruhaya iti: "Nimara kwivuga wowe ntiwivuge se?" Impyisi iti: "Wakwivuga ugiye gupfa, nkaswe jyewe ugiye kukwica." Maze Ruhaya irivuga. Impyisi iti: "Reka nanjye nivuge rero." Abahinzi barumva, baza biruka, basanga itararangiza no kwivuga, bayita hagati, bayivuza amahiri n'imihoro, impyisi ipfa ityo. Si njye wahera, hahera umugani.